Yes, hello. Nagiye mu mahugurwa mu karere yo kurwanya COVID-19 yugarije igihugu cyane, niyo mpamvu ntabonetse. Ndaza kukubwira ningera mu rugo. Sawa sawa sawa, turapanga. Sawa neza moto. Ndi gushaka kugera ku karere. Ufite sanitizer? Ntabyo uzi? Genda genda genda. Genda nta kubwira. Covid ntayo uzi. Baho neza moto. Ufite sanitizer? Motari b'inaha nabonye ngo sanitizer ntabyo bazi. Ndi kujya ku karere. Akagofero ko ndagafite z'udutambaro ntureba, ubundi uwagira yagira nkama undi ngo nta n'ibyo azi. Tava twagenda twagenda. Niko ni marete utwaye mu ntoki ni iki? Iyo ni ingofero sha, iyo ni ingofero. Reba urakambara ku kananwa zamurasa. Ntabwo muzi ibyago ahantu bigeze, abanyarwanda bashize, isi yose yashize. Ubu icyorezo ntabwo uzi ukuntu kimeze, ugafatira ni Twakarabye. Akarabye niko kuvuga nyine. Umuntu ungana nawe ureshya gutya ufite ubwenge bwo gutwara agapfukamunwa mu mutwe. Urubyiruko rw'iki gihe musigaye mwumva nimwe muri guteza ibibazo igihugu. Urubyiruko, abasaza ntabwo muri kutwumva. Ariko rero mu rugo mfite sanitizer. Mva urugambo hejuru unagakura hereka. Ambara vuba se wowe, ugomba mbona uba wigize nkaho ntibindeba. Abana mukwiye gukorwamo ibi nibyo babigisha ku ishuri, muba murimo muva ku ishuri babahaye vakansi muraje kubera ntabwo muzi impamvu muri hano. Ntabwo mwakabaye muba muri kwiga mwebwe. Ntabwo bizongera. Ntabwo bizongera, ntabwo bizongera nyine. Twabariye umuyobozi tugiye kugenda tubwambaye ntabwo. Ubundi ntawe ugenda ufasha abakobwa abana, ntuzi n'ikibazo cyateye, ntuzi n'iki ku ishuri ubuteye ute wowe? Reshyo gutyo gusa. Ahubwo Nta reka kamaro. dushyiremo metero mwa bakobwa. Ariko turavukana. Ubimenye ubu ngubu se kuvukana se nibyo bivuze ubu yahavuye nawe aho uvuye nawe uvuye urahazi. Twari turi kumwe. Ngwino hano sha, ngwino hano. Ukambaye kuko umbonye, ukambaye kuko umbonye. Vuba genda, vute nawe. Reba yife ndagaca. Ndebera. Gusa bite? Warakize? Urumva umeze neza? Ndi kubona uri gutera agapira. Papa ariyo na mama? Okay, ngaho ukina agapira nta kibazo. Byo kuhatwika kiriya kirori kiraba kimeze gahunda kabisa. Turahatwika. Ewa ndabona mwabukereye. Harashya harashya. Ni karibu mukomeze muze. Nta mpamvu yo kwiva muri akara. Biragaragara rwose. Aya. Bite? Hariya hari abantu benshi kandi korona. Abantu benshi. Ni ahagana hehe? Hahandi hari umusore muremure. Muremure ufite se muremure? Uri ufite se muremure? Harimo abantu benshi cyane. Okay, sawa urakoze. Mujye mutangira amakuru ku gihe. Nawe se. We. Cyo ni ikirori ni iki? Zamura agapfukamunwa mbese. Abantu ufite maha bakarabye, bafite udupfukamunwa, ufite sanitizer. Oya, nta bintu bya nyine ni ibiki? None urebye nawe. Vuba, imbere hariya, imbere. Ibintu ni Ziba wembe si. Zana kandi tunywe. Tucece si biki. Tuhatwike. Muri kuvugana uzi n'uwo ariwe? Abashyize hejuru, uri kuzamuka, mbese uri kumva ari wowe uyoboye hano. Nta kibazo cyahabaye ariko. Nta n'umwe ugomba kuva aha ngaha, mwese babajyana. Kubera iki? Ni wowe uri gusa kunsubiza gutya, ni wowe unsubiza gutya, ndeshya nawe, ngana nawe. Ubwo ufite agapfukamunwa wowe? Agapfukamunwa. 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 Mwese mwibutse kudukuramo ubusa. Agapfukamunwa. Mwibutse kudukuramo. Agapfukamunwa si ngaka. Agapfukamunwa si ngaka. Kambabwire. Nakambaye rwose. Iyi party ninde uyoboye hano? Tubabara ntabwo Umuyobozi, tubabariye rwose kandi Ntabwo bizongera. Tubabariye rwose ni ukuri. Ni wowe, niba Kasongo wambwiye ari Kasongo, usonga ibiki, usongora ibiki wowe? Umuyobozi, ni ukuri barabeshya rwose, nta gaparty twari dukoze, nta nubwo karumara iminota 30, tubabariye rwose. Party ziremewe muri COVID? Ejo bundi ntabwo twahuye wowe, ntabwo twahuye, ntabwo nakwihanangije? Ibi nibyo bagutumye uva ku ishuri ejo bundi? Twarahuye ariko nari narisuyeho hariya, nari nahashyize n'indobo abantu bari bari koga. Sanitizer iri hejuru. Sanitizer se, sanitizer yari yashizemo nyine agacupa kayo niko. Ibi bintu ntabwo byemewe. Buri muntu agomba gutanga amande y'10,000 mukanisuzumisha ku mafaranga yayo. Niba byanze, Tubabarire, ntabwo Tubabarire, ntabwo tuzongera. niba byanze ndahamagara polisi niri bubikurira. Mutubabare, ntabwo tuzongera. Ubundi ni wowe biri bugire. Mwese muhaguruke, muhaguruke mwese vuba vuba. Umuyobozi, wamfashije rwose. Mufashe iki? Ni ukuri tubabare, ntabwo tuzongera, tugiye guhita tubisoza bagende. Ntabwo bizongera kubaho rwose. Mu kagari kacu ka Nyarutovu kagize ikibazo, abana b'urubyiruko bibumbiye hamwe bakora ibintu bya party, nta dupfukamunwa, nta sanitizer, nta ntera, ibintu byose babyishe nabi. Ni byiza mwamukoze mudutabaye rwose, aba bana bagahugurwa, bagahabwa amasomo, bakabanza bakumva ukuri, bakamenya niba uburyo icyorezo cyaje. Sawa, murakoze. Nyuma y'iminota. Sawa sawa, murakoze rwose.